Umwana byageze igihe akajya byimba inda kanyara n'amaraso ubwo nyine tuza gukoresha ubushobozi twari dufite umwana turamuvuza tugurisha inzu twari dufite hariya kunoza ku Gisozi hano bita mu Kigarama baduhaye miliyoni 8 ko umuti bamuteraga twawishyuraga 40,000 bya buri munsi amafaranga aza gushira ashije noneho miliyoni 8 zose zirashira umugabo ahise avuga ati uri umutera mwaku inzu zinshizeho ibintu binshizeho umugabo aramuntana arongera aragenda ansigiye n'inda mfite inda y'amezi 8 y'amezi 8 kuko nkimara kumva ko ndwaye se barambwiye bati ntago wajya ufata imiti ya se kandi unari muri wonapo ntago byashoboka byakuviramo ikindi kibazo nyihagaritse rero mpita same yindi nda Nizere gukomeje kugira ibi byiza na gushimira cyane umwanya duha kuhitamo kudukurikira ugakurikirana inkuru tukugeza mu munsi ku munsi nibyo agaciro gakomeye nge nitwa vava hagati aho uyu munsi twahisemo kubasangiza ubuhamya ariko ubuhamya bunakomeye ubuhamya buza gutuma ushobora kugira umutima utabara uyu mubyeyi tujye kuganira nawe arwaje umwana imyaka igera kuri 3 umugabo yaje kumuta arigendera ko ngo bari bamaze kumutangaho asaga miliyoni 8 zose umugabo abonye umwana adakira afata umwanzuro wo kwigendera aramuta ubu kugeza amagingo aya aracyamurwaje afite ibibazo bikomeye ari kurwana intambara itoroshye akeneye gufasha kandi nizera ko nibugira umutima utabara nk'abanyarwanda ari nacyo tubereyeho uburyo kubaho no kubana nizere ko hari icyo ugomba gukora gishobora gutuma umubyeyi abasha kubona uburyo avuza uwo mwana kubona uburyo nawe abasha kuramuka kubona uburyo abasha kubaho bye kazi amakuru yawe ni meza buhoro narwaje umwana nitwa Mukakarangwa Florence dutuye mu murenge wa Nduba akagari ka Gasanze umudugudu wa Rugarama narwaje umwana mu rwaza imyaka 3 yari afite ikibazo cya hepatite B indwara tuza kuyivuza mutangaho miliyoni 8 umugabo twarabanaga ni ukuvuga ngo uyu mwana niwe wa mbere hakaba hari undi murerera nyine umugore yansigiye umugore we yaraje aramuntana nyine afite amezi 6 babyaranye ndamusigarana nyine ndamurera kugeza icyo gihe umwana n'umwana oya njye twashakanye ntabizi kamufite noneho umugore araza aramusigira nyine tukimara gushakana afite amezi 6 ndamurera ubu ngubu afite imyaka 6 uwo mwana turi kumwe n'umwana w'umuhungu noneho ubwo aho mbyariye uyu nguyu aza kurwara hepatite sinamenye ibyo ari byo arayivukana nanjye nararwaye se tuza kubimenya nyuma ari uko baje kudupima umwana byageze igihe akajya byimba inda kanyara n'amaraso ubwo nyine tuza gukoresha ubushobozi twari dufite umwana turamuvuza tugurisha inzu twari dufite hariya kunoza ku Gisozi hano bita mu Kigarama baduhaye miliyoni 8 icyo gihe ntago hepatite bayivuzaga ubu ngubu nenda ubu ushobora kuba wagenda ugasaba ubufasha bigashoboka ariko mbere umuntu yayishyuriraga ko umuti bamuteraga twawishyuraga 40,000 bya buri munsi amafaranga aza gushira ashije noneho miliyoni 8 zose zirashira zishije noneho ubwo ngubwo batugira inama yo kujya gusaba ubufasha mu bayobozi naragengerayo kikoza akarere karamfasha bampindurira icyiciro cy'ubudehe banshyira mu cyiciro cya mbere ubwo mbasha kujya mbona iki uko muvuza bije kuza nyine umwana yongeye gufatwa umugabo ahise avuga ati uri umutera mwaku inzu zinshizeho ibintu binshizeho umugabo aramuntana arongera aragenda ubu kugeza izi saha sinakubwira ngo umugabo yagiye ahangaha
ahantu mbese tuba ni umukire wubatse ikizu kinini cyane abakidutijije ati nimo bamwibereyemo noneho mukindindira noneho mukirinda igihe nikigera cyo kukijyamo nzababwira mwigendere ko tubayeho muri ubwo buryo ariho tuba saa ku isaha ashobora kuza akatubwira ngo nimumvire mu nzu mugende ndi imfubyi nta babyeyi ifite barapfuye ansigiye n'inda mfite inda y'amezi umunani y'amezi umunani kuko nkimara kumva ko ndwaye se barambwiye bati ntago wajya ufata imiti ya se kandi unari muri wonapo ntago byashoboka byakuviramo ikindi kibazo nihagaritse rero mpita same iyindi nda mfite inda y'amezi umunani urumva kubaho ni ikibazo kitoroshye nkuru zererera abana babiri inda uwigaga nawe ntago akiga aricaye mujyana muri famiye z'iwabo nagerayo bati mushyire nyina nyina wamubyaye nawe ntago nzi aho ntari kugeza izi saha ya muntu yari afite amezi atandatu sinakubwira ngo nyina abahangaha umwana murera gutyo noneho nanjye najya iwacu bati genda subiza abo bana nkemera nyine nkihangana nkarwana urugamba gutyo iyo tugize amahirwe turarya iyo tutabibonye turaburara hari igihe cyo kubona tukabona nk'imana ikoresheje umuntu atuzaniye nk'umuceri ikiro cy'umuceri cyangwa se nabona uyu nguyu yorohewe nenda muryamishije nko mu buriri nkajya gushaka ibiraka byo kumesa nkirukanka nkajya nkomanga ku bipangu nawe kimasa umpaye 500 nkagenda nkayabahahiramo ibyo birayi bakarya twaba tutayabonye tukihangana hashira amezi abiri n'igice ariko abandi bakambwira ngo akimara kunta akagenda ngo yageze ngo baramufunze ariko abandi nkumva ngo baramumanuye ngo bamujyana za Nyamagabe ngo bamufatanye n'abandi bagabo ngo mu nzererezi irangamuntu yarayitaye kugeza ubwo Nyamagabe si imazi nenda ngo menye ngo umugabo arafunze gusa ko we yavuye mu rugo apakiye ibyiwe avuga ko yigendeye kubera ikibazo cy'umwana kuko ibyamutayeho ni byinshi ntago agiye kuzasazwa n'umwana n'umugore ahita afatiraho nyine yigendera gutyo ni imyenda yajyanye icyo gihe agenda twabaga ahantu bita muri Nyakabungo ku ntuza hariya ibatsinda niho twakodeshaga yarashije yose gusa ko nkurikije uko twabaye Fayizari naho twarishyuraga Fayizari twabaye amezi abiri Kanombe naho twabayeyo kwezi n'igice na hano ruguru twabayeyo ubwo urumva nenda ibyo byose ni amafaranga tugera aho tugera ibutaro yo twamaze amezi arindwi ubwo urumva ne byacagaho byose ni amafaranga ariko ubu ngubu nyine ubu avuzwa n'akarere niko kamuvuza baramfasha bamfasha mu buryo bwo kumuvuza yaba yarembye gucya nkarwana no kugera hehe ibutaro kugira ngo bamutere imiti abashe ubwakongera kureba yarembye cyane anyara inkari ziza zivanze n'amaraso akanabyimba akabyimba inda no mu maso ahantu hose nk'uko aba yarwaye ntago binyorohera mfata gucya ndara gucya nicaye sinshyira hasi ntago nabishobora kereka nenda uw'imana ikoresheje hakubona nkabona nzaniye ibyo kurya bafite imyaka ingahe ine n'igice hari igihe ururimi rwigeze kugoba rurasohoka avuga ibintu bitumvikana ariko ubu ngubu agenda avugamo gake byari biri kugenda biza mbese muri make umunani
ndenda kubyara bamaye itariki zo kubyara wenda bagumva nk'abantu bagutabara bagufasha bate abafite ubutumwa kabara keneye ubufasha pe ubu nta cyo kurya ntaho kuba kubyara ni ikibazo nta mwambaro w'umwana hari n'igihe akeshi nkunda kuba byara bankoreye operasiyo bambaze kuvuga ngo ndajya mu bitaro nzabaho gute n'uyu mwana narwaye tuzabaho gute havuga nti nkubi isaha nk'ingiyi uyu mukire wubatse inzu yiwe ngaruka mukire ashobora kutubwira ngo nimumvire mu nzu ntaho dufite ho kurara ababyeyi bacu barapfuye nabo nta nzu bigeze badusigira cyo koza isambu irahari gusa ko n'ubufasha mbubonye nkubaka ku isambu kuko icyerekezo nkikurikije Kigali irananiye nagenda nkajya kwiyubakira nkibera mu cyaro ko kubaho muri Kigali nta kazi ifite mbere naracuruzaga pe ubuzima bugakomeza nafite ikibanza hariya muri Nyabugogo hacuruza pe nkabona amafaranga nk'abandi ariko ubu nta gishoro nabona ngo mbone nenda icyatunga abana se cyangwa nicyo kwishyurira inzu ntabyo nabona tubwire nimero yawe wenda kuwacu nda kugufasha akaba yabona uburyo agufasha 0 7 8 5 3 9 9 5 9 5 2